Gerayo amahoro pe. Mbeshya ngo uzwi na mama wakozaga. Okay, banyarwanda, banyarwandakazi, umuntu wifuza kugura intebe zakoze, zivuguruye, zimeze neza, nta handi wazisanga ni Batsinda, ahahoze gare, ruguru yaho handitse icyapa cyanditseho Mayeri Comedy. Turagura tukagurisha. Banjye nsangana n'umutakuzi be, kunywa nanjye byambera, erega byamberayo. Ugiye gukora igikwe, ufite amafaranga makeya, uraza tuguhe intebe nziza. Muraje muzibonaho imbere, zimeze fresh, nta n'ikibazo cyazo tu. Matera, igitanda, inzugi n'amabati, buri kimwe cyose n'amameza biba bihari kandi biri ku mafaranga make make. Icyo usabwa ni ukwandika 0789239399, ubundi tukarya show twiyicarira ku bintu byiza bivuguruye, bimeze neza. Ushaka kugurisha nabwo ni ukwandika 0789239399. Umusore bamwita Izo ntebe zose nyine nizo ducuruza hano. Dufite abatekinisiye babigize umwuga. Umwuga, nituvuga umwuga, ufite intebe yashaje turabaguhereza bakazivugurura, bakazishyira shyashya bushyashya. Reba nawe ukuntu ziba zisa, nta nubwo wapfa kumenya ko ari ukaziyo, usibye nyine n'iki n'iki ko umuntu aba yabigize imetizo. Ngo application. Aha hantu harahiye we. Ikibazo ni uku ntabwo murabimenya. Dufite matera, dufite buri kimwe cyose muri occasion. Batsinda aho gare yahoze niho wabisanga. Icyo usabwa ni ukwandika 0789239399, ubundi ugakora subscribe kuri YouTube channel yitwa Mayeri Comedy, ugakora share n'iki n'iki, ubundi tukahatwika hagashya. Urashaka ko tukumenaho umufungo se? Fata 0789239399 nimba ufite igikoresho cyashaje, tugihindure igishya. Nakwiga stati gara gari zisi kushoboye mu kazi erega. Yeee, ikisabwa ni ukora subscribe kuri YouTube channel yitwa Mayeri Kosora, ubundi tukarya show twiyicarira ku bikoresho byiza. Nta mpamvu yo kwicara hasi. Hari amasheze, hari nangiye ubuzima, hari sudiva, hari ibitanda bimeze neza fresh. Reka reka, nta mpamvu yo kwicara hasi. Kora subscribe kuri YouTube channel yitwa Mayeri Comedy.